Twongeye kubiyegereza inshuti bavandimwe, mwebwe mukomeza kudukurikirana ku Mbuto TV 1. Dushimiye mwebwe mwese muza mukora subscribe, share and comment. Muri ab'agaciro cyane mwebwe mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Kuri uyu munsi rero twongeye twagarutse, twagarukanye n'ibiganiro byacu nk'uko bisanzwe. Murabona ko turi kumwe n'umusaza kuri kamera, agiye kutubwira bimwe y'Abanyamurenge yabayeho mu gihe cya kera. Arumva aratubwira ibintu byinshi Abanyamurenge bashaka kumenya. Aratangira twibwira kugira ngo tumumenye, tuze gukomeza. Murakoze kuniyegereza kugira ngo tuganire amagambo y'amateka y'Abanyamurenge. Izina ryanjye nitwa Pasiteri Ruben Kabengo, nkaba umunyabyinshi, data akitwa Bigwatanyi, sogokuru akitwa Ndumbira, Ndumbira akaba uwa Kivunja, Kivunja cya Rwamakombe. Tugiye kuganira rero amateka y'Abanyamurenge, ibyo bagiye bahura nabyo. Amateka y'Abanyamurenge bambuka batura muri Kongo. Bamwe bavuga ko Abanyamurenge bari batuye mu kibaya cya Rusizi ku ngoma ya Kigeri wa Nyamuheshera, ahitwa Kakamba. Icyo gihe hari mu 1740. Icyiciro cya kabiri cy'Abanyamurenge bambutse muri Kongo, cyambutse ahagana mu 1746. Abo baje bahunga inzara ya rukungugu, niko bayitaga, bitewe n'intambara y'umwami w'u Rwanda yarwanaga Kigeri. Mu mwaka w'1850 Abanyamurenge bavuye mu kibaya cya Rusizi baja gutura ku misozi, baja gutura ku misozi y'Abanyamurenge yitwa Imurenge. Bahungaga ubushyuhe bw'icyo kibaya n'ubuganga, maze batura ahitwa Imurenge, ari naho baje kwitirirwa izina. Bamaze kugera Imurenge, bamaze kugera mu gihugu, by'imuhira, inka zarororotse, bityo buri wese ashaka gutura ahisanzuye, niko kugenda bimukira ku dusozi dutandukanye, harimo Munanira, Gishembwe n'ahandi. Bamaze Kugwira nibwo leta ya Kongo yabahaye ubwami bwari bubuyobowe na Kayira. Aho hari ku mwaka w'1910, ariko baza kubwamburwa ku mwaka w'1933. Intambara barwanye muri ibyo bihe byose bagiye barwana intambara zitandukanye zivuye ku mpamvu zitari zimwe. Intambara yo ku byambu yabaye, intambara yo ku byambu yabaye bakiva mu Rwanda, yaterwaga no kwiba inka no gushaka ibyo kurya. Amatariki ntazwi, ari muri sekere. Intambara yabagaza yabaye 1881, igihe birukanaga aho muri icyo kibaya. Muri icyo kibaya cya Rusizi, igihe yabirukanaga muri icyo kibaya cya Rusizi. Intambara abantu ya Rumariza yashakaga gukoresha abantu imirimo y'ubucakara muri Tanzania aho bita Ujiji. Iyo ntambara yabaye 1885. Intambara ya Mahina, intambara ya Mahina yatewe nuko uwo Mahina yashakaga kuyobora no gushaka Abanyamurenge. Abifashijwemo n'Ababirigi bari bategetse icyo gihe. Iyo ntambara yabaye 1892, ikaba yarashoje ubwo Mahina yabohwaga agatumwa Irereke, kuko yashatse gufata misiyonari kazi. Icyo gihe Mahina yazaga gushaka Abanyamurenge kazi, na bamwe yarabashatse n'abapfurero. Icyo gihe yari umwami ukomeye urangamye cyane. Iyo yabonaga umwana mwiza umukobwa yaramujyanaga, yabona inka nziza akayijyana. Icyo gihe cy'ababereshi cy'abakoroni bari bahari. Noneho bukeye abona misiyonari kazi witwaga Nyirakayange, ashaka kugira ngo azomuterure. Noneho abishatse. Babona bamenya amakuru ko ashaka kumuterura, niko kuja kumurega. Aja kumurega kuri abo bazungu bari bategetse b'abakoroni, baramufata, baramujana, bamutuma Rereke Ifizi, bamutuma Ifizi, ahantu hitwa Karemberembe. Aho niho Mahina yahekeye. Y'abatwa yaterwaga n'abatwa bashakaga kwirukana Abanyamurenge mu bihugu by'imuhira, kuko bavugaga ngo barabirukanira impyisi kandi arizo zibatunze. Iyo ntambara yabaye mu kinyejana cya 20. Abo abatwa ntibazaga bahinga, abatwa ntibagiraga aho baba, bakagenda bahiga impyisi, bagatega impyisi. Noneho Abanyamurenge bagenda baragira inka zabo, bakavuga ngo babirukaniye impyisi. Izo mpyisi nicyo cyari cyo kurya cyabo, ntibahingaga, ntibagiraga ubuturo, nuko kugenda aho babibisha impyisi akaba ariho baba, bagiraga udutunda mu bihuru. Noneho iyo ntambara Abanyamurenge barayirwana, barayinesha, baragira inka zabo. Intambara y'inyamaswa z'inkazi zicaga amatungo n'abantu n'imyaka, nayo yabaye mu kinyejana cya 20. Intambara y'amabuye barwanye banga kuva mu turere twa Minembwe na banga kuva mu turere twa Minembwe na Mibunda, igihe abazungu bahabwaga utwo turere. Leta ya Kongo igihe bahabwaga utwo turere na leta ya Kongo, ni imirimo icyo gihe bari bafite, bari baje ngo bahabwe aho baragirira inka, aho bimba inoro. Noneho leta irabahereza, kuko abakoroni aribo bari bategetse, bashaka kwirukana Abanyamurenge muri Minembwe, babirukana mu Turambo ariho mu Mibunda. Abanyamurenge baranga, birwanaho kugira ngo inka zabo zitava muri Minembwe na Mibunda. Iyo ntambara yabaye 1920. 1920 nicyo gihe iyo ntambara yabaye. Intambara ya Murere yabaye mu mwaka 1968.